Mvugo ye nziza iranezeza, mvugo ituje iranezeza, mvugo ye yoroheje iranezeza, mvugo ye nziza iranezeza, mvugo ituje iranezeza, imvugo ye yoroheje iranezeza. Ni umwami mwiza, Yesu ni umwami mwiza, umwami mwiza, ni umwami mwiza. Uwo ni umwami mwiza, Yesu ni umwami mwiza. Ntawaje amusanga ngo abure kumwakira, hano waje amutabaza ngo yange kumutabara. Muri twebwe twese nta n'umwe yanze kubabarira. Mureke mvuge imbaraga z'uyu mwami wanjye, mvuge no gukomera k'uyu mukunzi wanjye. Mureke mvuge ibigwi uyu mwami wanjye, ndavuga no gukomera k'uyu mukunzi wanjye. Mbese mvuge iby'ukuntu ari intwari mu ntambara, umwanya waba muto cyane nkomeje kumuvuga. Mbese mvuga uko yarwananye na Gidiyoni akanesha Abamidiyani. Oh, igihe cyandenga nshuti nkomeje kumuvuga, ariko ndavuga gatoya ku maraso ya Yesu. Mureke mvuga umwanya muto ku rupfu yapfuye, uwo yatewe imisumari yo mu biganza, ategwa indi misumari yo mu birenge, yambitswe ikamba ry'amahwa mu mutwe. Abantu benshi bavugaga yuko ngo yakubiswe n'Imana iramuvuma, abasore n'abakobwa baramwihakana ngo yakubiswe n'Imana iramuvuma. Ariko siko byari biri, ahubwo yazize ibyaha byacu. Ariya maraso yavuye aranangaza, ariya maraso yavuye aranangaza, ariya maraso ya Yesu aranangaza. Yageze ku musambanyi arabireka, yagera ku mujura nawe akabireka, agera ku mubeshi nawe akabireka, agera ku mwibone nawe agahinduka, agera ku mwicanyi nawe agaca bugufi. Ariya maraso ya Yesu aranangaza, ariya maraso ya Yesu aranangaza, ariya maraso ya Yesu arakiza indwara, ariya maraso ya Yesu agahumanura, ariya maraso ya Yesu niyo yaduhuje, ariya maraso ya Yesu yatugize umwe, ariya maraso ya Yesu yatumye tumenyana. Abari babiri abahinduye umwe, urumva ko ariya maraso afite umumaro, ariya maraso ya Yesu afite umumaro. Kubw'ibyo njye ntacyo nashinja umwami wanjye, kubw'ibyo ntacyo nashinja umwami wanjye, kubw'ibyo ntacyo nashinja umwami wanjye. Njye ntacyo ngushinja Yesu warambabariye, ntacyo ngushinja Data warambabariye, ntacyo ngushinja Mwami wankijije ibyaha, ntacyo ngushinja Yesu wampaye agakiza. Nawe ubukene bwazana byatuma nkuvaho, niyo nageragezwa ntabwo nakuvaho, niyo banyanga cyane njye ntabwo nakwijujutira. Kuko ubu uzi impamvu itumye ibyo bimbaho, kandi nakigira itangiriro ngo cye kugira n'iherezo. Ntacyo ngushinja Yesu, warambabariye. Ntacyo ngushinja Yesu, warambabariye. Ntacyo ngushinja Data, warambabariye. Njye ntacyo ngushinja Yesu.